wa muhanzi wanyu Bruce Melody aka Kinyusi Melody yarahiye arirenga akora kwijosi aravuga ati yago kunda ati umwana w'itabagwe aka Nyarwa Innocent ngo nta mpano afite na nkeya yo kuririmba, aririmba nk'igikeri cyo mu kabande, mbega niyikorere ubunyamakuru ibindi abyihorere. The Ben Taigabi wanyu igisamagwe, umuhanzi rwose ugezweho uri kuvuga yuko aruta Bruce Melody nubwo impaka zakomeje kuba impaka bigacibwa impaka n'amamiliyoni y'amaviews bamwe bagiye bagira n'abandi bakagira magana. Noneho nyuma yo kunanirana gutera inda Pamela bikaza kuba kasamutwe byaranze gamucumita indende n'ingufi bikanga. Ubu noneho ngicyo umutwe ngo yakimukubise kimeze nka cya kindi Jimmy Gatete yakubitaga i Buganda kino umukino wa kasamutwe. Noneho wa mukecuru wanyu DJ Brian ukomeje kwigaragaza mu butinganyi benshi bakunze kwita uburezi Brian babutsimbatsimba buyishasha kugira ngo abashe gusibanganya amabara ari muri ibyo bintu. We yamaze gukora impanuka ubwo yavaga i Rusizi ngaho yari yavumbuye akana gatoya k'akanyogwa agiye kwigisha ayo mahano yarimbuje Sodoma na Gomora. Ibintu bikomeje kugorana. Suka umwuka wawe ku bantu bawe, suka umwuka we, oya suka umwuka we. Ikipe ya Nyamavubi yakubise umupira igakina umupira igacenga umupira igakubita umupira, ibintu bigakomeza kwanga ingorabahizi bigakomeza kugorana, aho na perezida yaje kugira ati nyamara umupira mushatse mwawureka. Kuri uyu mugoroba cyangwa muri no minsi nibwo yongeye kwinyara mu isunzu, noneho igakubita ibitego byagiye bitungurana na ndetse Abanyarwanda bakavuga ati nyamara ino kipe ishobora kuba yakina no ku mugabane w'Uburayi bitewe n'uburyo yakubise comeback itangaje. No ku mugabane w'Uburayi tuzayigezayo cyangwa nayo izigezayo.